Halo ndabashuhuje cyane kandi ndabifuriza kumererwa neza. Uyu munsi tugiye gutegura amagi yitwa shakishuka. Mu bintu tugiye gukoresha harimo ibitunguru, ibi ni ibitunguru by'umweru, hanyuma turakoresha n'amagi 4, noneho ikindi ngiye gukoresha ni inyanya, izi ni inyanya 2 nini, hanyuma noneho ndakoresha n'utubabi twa coriandre, noneho nkoreshe na puwavuro y'umutuku 1 hamwe n'udutungurusumu. Rino funguro ngiye gutegura ni iry'abantu 4. Tugiye gutangira guteka amavuta makeya ku ipanu, hanyuma noneho amavuta yacu namara gushya turahita dushyiramo bya bitunguru. Hano nakoresheje ibitunguru by'umweru, ushobora gukoresha na bya bitunguru by'umutuku, wahitamo ibyo waba ushaka cyangwa se ibyo ukunda gukoresha. Hanyuma rero tugiye kubigaragura akanya gatoya, noneho niturangiza dukurikizeho na biriya bindi nagiye mbereka. Ibitunguru byacu nibisa n'ibitangiye guhindura ibara, ndahita nongeramo za tungurusumu. Aha ngaha uteka ku muriro ujya kuba mwinshi iyo wabanjemo ibitunguru gutya, kandi ukabigaragura kugira ngo nibuze bitaza gushirira. Tugaragura akanya gatoya za tungurusumu tumaze gushyiramo, hanyuma noneho nizimara gufata ibara nazo duhite dushyiramo za puwavuro z'umutuku. Hano ushobora gukoresha ibara rya puwavuro ukunda cyangwa se wabashije kubona, ushobora gukoresha iz'umuhondo, ushobora gukoresha zimwe z'icyatsi cyangwa se ubaye zose uzifite ushobora kuzivanga ukazikoresha zose. Hanyuma noneho tugiye gushyiramo black pepper, noneho dushyiremo n'umunyu. Noneho duhite dushyiramo za nyanya tubivange, hanyuma noneho dupfundikire zino nyanya tuzireke zishye. Tugiye noneho kuvanga inyanya zacu, izi nyanya zacu zahiye, hanyuma noneho niturangiza ngiye guhita mbereka ukuntu tugiye gushyiramo ya magi kugira ngo duteke, dutegure ya resete yacu ya shakishuka neza. Twa tubabi twa coriandre ngiye kutwongeramo, ntabwo natumariyemo twose, hari utwo nasigaje ndibuze gukoresha nyuma. Hano ushobora gukoreshamo udusereri, ushobora no gukoreshamo wenda udupersile, utubabi tw'icyatsi, hano utwo ari two twose waba ufite ushobora kudukoreshamo aha ngaha. Hanyuma noneho rero ukuntu tugiye gushyiramo ya magi yacu, hano ngiye gufata igi ndarimena gutya ndimenere muri kano gasorori, hanyuma noneho nindangiza kurimenera muri kano gasorori ndabona kurisuka muri biriya muri ziriya mboga zacu. Ukuntu bigenza rero, usa n'ucukuramo akantu k'akobo, usa naho nyine izino mboga usa n'uzitandukanya ahantu ugiye gusuka, warangiza ugasukamo gutya witonze ku buryo noneho uno mweru w'igi utaza kujya ahantu hose. N'ahandi hose ukagenda ubikora gutya, ukagenda umena ya magi nk'uku nguku kwa kundi nabiberetse, ukajya ugenda usuka ahantu wabanje gucamo akobo kugira ngo hanyuma uno mweru w'igi utaza kugenda ukagenda ukwira ahantu hose. Ushyira ahantu nyine wagiye uca akobo gutya, ukagenda usukamo uku nguku, ukagenda ubikora impande zose. Warangiza noneho wamara kubikora gutya, umuriro wawe utuwugabanya ugashyira ku muriro wa nyuma, noneho ugapfundikira nibuze hagati y'iminota 8 n'iminota 10 amagi yawe aba yahiye. Ariko noneho ushobora wenda kuba ukunda amagi ariho umunyu hejuru, iyo urangije gushyiramo amagi yose gutya, hejuru hano kuri uyu muhondo w'igi ugenda unyanyagizaho akunyu. Uko amagi yacu ari kugenda ashya, murabona ko wa mweru wagiye upfuka umuhondo, murabona ni ibintu byiza cyane. Umuhondo wacu mo imbere nawo ubu ngubu uri kugenda ushya. Nyuma y'iminota 10 hanyuma ndapfundura ndabereka ukuntu bimeze. Murabona ukuntu ibiryo byacu bimeze, ahangaha byahiye. Rino funguro ushobora kurifata nk'ifunguro rya mu gitondo, ifunguro rya saa sita. Twongereho twa tubabi twa coriandre twari twasigaye tudushyireho nyuma. Ahangaha rero mwibuka guteka ku muriro mukeya cyane wa nyuma iyo umaze gushyiramo amagi, kugira ngo utaza gushiririza kano gasosi kacu kakaza gushiramo. Hanyuma rero ushobora kurifatisha umukati, cyane cyane nkunda gufata aya magi iyo ari kumwe n'umukati. Ushobora no kuyafatisha wenda ibindi biryo waba ukunda, ariko ngewe nkunda kuyafatisha umukati wenda mu gitondo cyangwa se saa sita. Ndizera rero ko mwabikunze, tuzasubira ubutaha. Mwibuke gukora share, gukanda like ndetse no gukora subscribe. Njyewe nitwa Afia Murutasibo. Bye bye.